Ariko papa, mama ubundi ari hehe? Hmm? Mama ari he? Mama wanyu se ubu se nije nakagombye kukubaza nije wakagombye kubaza mama wanyu? Jewe ko nzi yuko mama wanyu ari je nakagombye kumubaza ahantu yagiye. Ubwo se je namenya ahantu yagiye he? Nari nzi ngo yababwiye iyo yagiye. Ni uko uba wibereye muri telefone, ntabyo wabitaye. Ariko Anita rero, jewe rero ayo magambo yanyu niyo ntaba nshaka. Mama wanyu murabizi, jewe ndi hano ndi umusaza, nibereye ahangaha. Iyo ntagiye mu kazi mba nibereye hano mu rugo nyene, nibereye kuri telefone, niko ndareba uko business zanjye zihagaze. None nawe uri kurambaza mama wanyu, ubu se namenya ari hehe? Nese njye wazanguriye telefone, nanjye nkajya njya mu byaha. Telefone ya telefone, sinakugura telefone. Ubu nimba warayigurishije, nimba waragize, wayishyizeho ubu. Ariko game zanyu mwagiye mureba televiziyo, game zo mu matelefone ubundi zo zimaze iki? Wabona nta bantu mba nshaka no kuvugisha ko. Hmm? Ese ubundi Siraje ari he? Mumamagarire, hari igihe usanga akiryamye sinamenya. Mumamagarire. Siraje! Ntabwo yitwa Siraje, yitwa Siraje. Ariko uri musigo Siraje, ubu yaza akagukubita n'inshi ngo Siraje, uri kumwita Siraje ngo dushampani, utuntu nk'utwo ngutwo nitwo ninywera. Ibintu bidaza kunywa ibintu biriya by'inuze. Cyagiye bazimana ntiwari. Ariko urumva, uza wumva igihaha cyane ukuntu kimeze neza, kandi ntabwo jewe nywa mu karahuri duki duki nk'umubosi nyine. Turiya dukeya kandi two tubasimbuye. Eh? Oya, umubosi ubundi umuntu asindiye yanyweye kwa kundi guhorovya. Nibwo usiga Nabyumvise? neza. Sira, Se, reka ngende mu muji, ariko ndavayo nyura aho hantu manze mfata ku gacupa umuntu yanyemereye, hanyuma turaza kuganira nimba ari gahunda nshaka yuko tuza kuvuganaho. Babuze kubanguka nyine, nize kuri ya modoka yawe, ndashaka kujya gusura icyana cyanjye. Wamwumvishe? Eh. Wamwumvishe? Icyana cyawe. Yarangiza ngo ni jyewe ubafite. Dore nguyu. Papa. Ariko da n'iminsi ni myinshi da. Ndakuze. Ngiye kugira umukazana. Eh, cyane. Ah, uze gutaha. Cyangwa ni bya bindi by'ubusha. Wabona yarateye inda akaba agiye Uze gutaha karunize kariya kajipe kawe, uze kujya gufata icyana. Okay, nta kibazo, ndayikwemerera uze kugenda, nta kibazo nimba ugiye kureba umukazana. Ariko urebe ugende gakesha, umenye yuko imodoka yari yanjye essence yarahenze, uraza kongeramo gake, ariko ndumva essence. Akazi se. Ahubwo araza papa yatoboye. Oya, nta kibazo, imodoka zo kugenda yijyanye ntari. Niko ko phone ya papa uyisigaranye? Ndiwe nta ndwara nampereza. Genda ataragera kure ahubwo. Ya gikobwa ibintu cyigize ubu, nibagitera inda papa nzamusobanurira ngo iki? Nta kundi ariko. Mana yanjye, mana. Ariko ubundi ubu ngubu igihe mba nakomangiye, ni ukuvuga ko ubutaba uri kunyumva ko kiba kireba gusa. Ubu igihe nakomangiye ni ukuvuga ko utandebaga igo. Ahuze none wanyweye ibiki uyu munsi? Kanywa nzobya cyangwa unywe cyohoha na wanguriye se? Ukuntu ugaragara rwose ntabwo usa nk'umuntu muzima. Uyu munsi wanyweye ibiki? Ibyo nanyweye se birakureba? Uri uwaso. Wavuga ngo iki? Kajyamo ntera iseseme. Wahishije se? Ahishije se wahashye? Kandi wa mukobwa, reka nkubwire, nkubwize ukuri. Ehehe, njye reka nkubwize ukuri, toka. Ubundi jya umenya ko nakubyaye ntiwambyaye. Ikiwingo ubundi ko bazimenye uzikuye? Ibyo se birakureba? Shara umunsi uzarwana. Urwana nande? Nawe. Urwana nande? Undi n'undi. Ariko koko Mariselina naruha ngo urwana nande? Nanjye nyoko igo, uzarwana nanjye nyoko. Narakureze, ndagukujije, ibere rirabyimbye mu gatuza, none nshaka kuzarwana nawe. Iyo nigeze nkubwira ngo ubyare se, aho kugira ngo ubyarwe nawe nabyarwa n'undi muntu. Ni umugore ugenda mu nzira akagenda asinda, ubu ni umuntu ubundi ukubonye. Kandi reka nkubwire agakobwa, umaze kwigira nka so, umaze kunyigiraho nka so, ngenza nakwereka buriya. Iki ni aka gakobwa kawe. Avuye nawe. No, ibaze umukobwa usigaye ampangara akambwira ngo njye azankubita. Ibintu Nzaguma nyine. watinyuka kubibwira. Ngo azankubita. Nzamudiha. Sister, reka nkubwire, nukora kuri mama njye nzakoresha kiriya gipangu. Ibere ndaririmbije mu gatuza none iyi nzagukubita. Nukora kuri mama njye nzakoresha kiriya Uyu gipangu. ni umubyeyi ugenda asinda mu muhanda. Ariko we. Nawe ntabwo usigaye witwara neza, nubwo nkukunda nkushyigikira mu bintu byose, nawe ukanshyigikira, ariko ntabwo usigaye Ariko witwara. abantu bo muri uru rugo mwese mwabaye kimwe. Sinkitwara neza se? Nese kunywa icupa ni icyaha? Wajya urinywera mu rugo ukanarinywa kare kandi. Ariko koko naru ariko uzi ko mushaka kuzanyoboza y'icyuma koko? Ma, ntabwo uri kwitwara neza, ntabwo ndi kubikunda. Reka nkubwire, ngewe mumbabare mungabanyeho amagambo mufite. Ubu iyo papa ataha kare, wowe nka mama ugataha bwije, ubutekerezo ibiki? Atari ibibazo se aba yaranteye se? Atari so ibi byose uba warabinteye, njya kwiyahuza inzoga atari ukubera so? Papa yagutwaye iki? Ujye utuza kuko ntabwo iby'umugore n'umugabo ubizi, wowe uracyari umwana. Ma, usigaye untera agahinda. Reka nigendere kwirebera icyana cyanjye, n'ubundi papa yari ari no kukumbaza mu kanya. Ari hehe? Agiye, sinzi umuntu agiye kureba mu mujyi, ariko mu kanya arabaza. Ah, ha sarandeba ngewe, buriya se kiriya cyana cyahishije. Uburyo uri kuza witotombera. Erega umunsi bantesheje umutwe ari benshi nta mpamvu. Ni ayawe ubwo nyine nari mbuze icyo nkora, nza kukureba nyine turi twiganirira. Hari ako wari ufite gashyashya? Mbwira ahubwo nyine uko bimeze, mbona aho mpera nyine. Nawe urambura nyine ubu se mvuye mu rugo nyine nari nje ngo tube tuganira. Ah, kuganira byo nta kibazo. Rwose turaganira iki? Kuri nyoko wigeze uwa ndangije wowe, njya numva umbwira nimugoroba kubera ko mbwira. Ekurasi yananiye, niho ngo mwohereze tuzarwara. Uracyari aho utaramukubita se? Ahubwo ubundi nkurire jya umunyuza n'iki ebyiri ebyiri gusa. Aya nayo mbonye wangiye kumana. Ati ubundi wowe ufite ubwenge. Ubu nawe mama yawe ni ukumuhonda ngo. Wiki akivuga gato gusa. Ubushere wawe bwabaye hafi ko. Urabizi nyine, chéri ni chéri, nababuza ni ubugoryi ni mama. Mbese hari icyo Ubushere utumva? wawe wazanye ubugoryi bwawe nta Mbese hari icyo utumva? Ubundi wajya ugira ubwenge. Inkubise umutima wo gukubita umubyeyi wakubyaje. Rwamwanga ukamukoresha icyo, ariko ntabwo wamukiza. Iki si ikigoryi, mu kanya nzi umbwira ngo iki? Nyine urumva urabitekereza, ariko nanone ntabwo wabikora. N'ubundi ayo wigira yose uzayikora. Nabikora pe, ntanabikora kuko antera umutwe. None se ubundi urabura iki nyine? Ikibazo nyine, akantu k'umubyeyi ntabwo kabura. Akantu k'umubyeyi. Wese ko batagufashe nk'umwana. Ese nyine ngo ibuye rirusha kuremera, ubwo numva nyine nuko. Babarira nawe ijya unkuraho ayo mategeko yawe, ubwo sibyo n'ibyo uri kumbwira. Umuntu aza gukandagire mu bwonko ngo amategeko. Ewe, nta kundi byagenda, twiganire ibindi uriya muri. Na musaza wanjye bayamushyigikiye. Ntanyumvira, urugo rwose muri make rwaraguteraniye, nawe uraceceka. Ariko Tuzabanze yaba yigendera. witondeza, tuzabanze umunyuzemo iminsi ebyiri, uzareka azongera ebyiri gusa. Ngo umutima ndawufite we. Uzawihingemo. Wazabinkoreye. Ndetse njye naba nshingiye ku ki? Njye ntabyo nashobora rero. Basi uzagira inama kuri ubu bwiza. Ibyo gusa nka kuriya ataha yasinze, ni ukumukubita nk'icyo ebyiri ebyiri gusa, agahita azimushyiramo, agahita amenya aho abarizwa nyine. Ubwo muvumo nazawucika. Nyumvira ikintu muvumo, nta kibazo, nawe uri isereri muzungu. Ntabwo nyine biba bigoye. Ese ubwo aho ni igiki kigoye kirimo? Biriya bisaza cyane ko cyo kiba cyabikajije, ntabwo namukubita ari kureba wallahi. Wowe uzabure nyine kwikina. Amana ibintu biba byagoranye mwana. Ese ubwo aho nyine ni igiki kigoye kirimo? Ubundi urabona namukubita gute na ziriya ajya aba ahari mwana, ntabwo byaba. Ayiyumve. Ese buriya yagiye wenda akaza agusanga mu rugo nko kuriya nimugoroba warambwiye ngo yaje arakwaza ngo watetse. Ndetse niba bazi ko atahashye bakubaza ko watetse iki? Amabuye. Nawe wajya ushyira mu gaciro ukamenya ubwenge. Ibaze nyine noneho sasa asanze namukubita. Ati wakinisha ko yaguye mu mukino. Umuntu agwa mu kinga akazana intuza None se aba yagiye kunywera muba mwajyanye? Avuga ko wari uri mu rugo utetse. Ngo umutima ntabwo ndi kuwugira pe, ntabwo ahubwo sinzi ikintu nzamukorera. Cyangwa uzakiroga ukica ahubwo amaherezo bigire inzira. Ntabwo nta nama zawe kuko bavuga ngo iki. Ngo Ntiyicire mama umbyara mwana. Nese we kazakwica. Fazari basi yanyicaho kugira ngo Inzira kino kigo uri ikirishi, inzira aho ubera ikirishi. Kazakwice. Nduru umujyanama nyabagendwa. Ajya ubwira musaza wawe. Bamwita mafiye. Inde? Mafiye. Niryo ryari yandi? We uri witambanyiriza ubwonko yitwa mafiye. Hari ikindi? Uriwe n'ibiki? Oya na. Nyine nuko hari uwo twari tuzi na inshuti nyine yose nawe yitwa mafiye ariko ntabwo nzi. Iyo nshuti ufite bita mafiye isaguta. Ni igikara ni imibiri yombi. Oya ni Ese turi inshuti? Ni igikara. Mafiye? Rero ukuntu ngo bikomeye. Musaza wawe ni inzobe ni igikara. Ikigo buri gihe. Mbese ntacyo mushuti wawe urabizi nyine ntacyaduteranya ahubwo reka ntahe burije ntaheje. Nta kundi nyine nahise nama nagushakaga ngo haguruka ugende. Reka nijyane kuko sinaje nteruye muvandimwe. Aho ntabwo Twigendere nawe ubundi nyoko we nanjye uzamumpe mukunangurira. ndeba. Nta kundi nyine reka nigendere ubwenge buke mafi kutura. Wi, Meze ute shu? meze neza shiringa. Akubona wari wanyihoreye ko nari nakurakariye. Oya se kandi. Ni ukuri nari narakaye kubera wari wanyihoreye. Yewe sha nyine hari utuntu twinshi nari mbugiyemo ariko nibwo ndushoje kabisa. None se ma mugabo arahari se ngo ntakaremo ko nshaka kubomoza? Ntukajya umbwira ngo umbwire na Nyabingi ariko mpuye cya gihe cya kidayimoni. Cyagiye noneho ntakare. Umva sheri ndashaka kwishimana nawe uyizire rwose. Yewe haba kabisa ndaje mu kanya ndabakubwiza. Iyo ukimbwiye kinyicira umunsi rwose ntukajya unakimbwira. Yego. Okay, mu kanya ndamutakayeho. Nk'iminota ingahe sheri? Ni 15 yonyine kabisa. Wow! Sheri ngaho banguka. Sawa ndaje. Sawa. Ko sheri yongeye guhamagara asaba ahageze. Karame mutima. Nibagiye kukubaza cya gihungu cyawe na wa mukobwa ntabwo bihari se? Asikiwe. Ariko nge sheri urumva rwose nakubwira kuza mu rugo biri mba nabisetinze biriya nta bihari mani. Okay, numva noneho ari sawa kabisa umunsi ninjye nawe. Banguka ni wowe byishimo byanjye uyu munsi. Umve niyemeje kugushimisha uyu munsi kabisa. Yes. Sawa shu. Sawa sandaje. Sawa nizere ko wenda kuhagera. Ndabura iminota mikeya cyane. Sawa. Sawa. Sheri banguka ninjye nawe uyu munsi. Akambwira ari amashyano. Se sheri aranzanira agakiwe. Umunsi ngiye kuryoshya sha. Sheri araje. Shari. Sha watinze, umeze neza? Meze neza cyane. Urabona naniriwe mu kazi nyine. Urabona ko nananiwe aribwo nkikivuyeyo nyine, navuze ati reka mbanze nce hano nze nkurebe cyane, ariko ndabona umeze neza kabisa. Meze neza. None iyo nkubonye. Hindukira ndebe. Sha, man, noneho bana yagiye umunsi, noneho ni hatari kabisa. Sha chérie nyine ni Ndabona ni karibu mu ni karibu mu nzu. Ewe, ndabona umeze neza kabisa. Mbega byiza we! Ni karibu chérie, karibu. Rwose aka kanya umunsi ninjye nawe kabisa. Icara. Wari uri he? Simwifatiye. Wari umfashe ngira nti Urabwira iki koko? Wari uri hehe? Ubundi ako kagabo ni akahe? Ni akagabo se? Ubu uri kubona ari akagabo? Ntabwo wambwiye yuko nta muntu uhari. Mwese kuba twariganye se bivuze yuko utansura? Yakubwiye ngo nta muntu. Uyu mugabo twariganye aje kunsura rero. Ari gusura hanze. Aje kunsura nk'umuntu twiganye nyine. Byose nabyumvise. Telefone. Nga ngaho. Ibyo mwavuze byose nabyumvise. Wumvise ibiki se wagakobwa kandi wagashyano? Ndavuze ngo sohoka niganirire n'umushyitsi. Aba ni abagabo birukana mu kabari. Sohoka niganirire n'umushyitsi. Oya, njyewe Chérie humura. Ko ntari akabati. Ndabivuga ko ntari akabati. Umva, uragiye se? Uragiye? Narakubwiye. Usigaye wirukana n'abashyitsi basuye. Matirisi nzayikuramo. Usigaye wirukana Matirisi nzayikuramo. Usigaye wirukana n'abashyitsi basuye. Sagiye. Bara n'abashyitsi. Agende nawe ugeze. Zanda. Nururaramo ndamenya yuko. Ndajya. Nagiye se. Nta ndi bugiye. Abashyitsi basigaye baza kunsuruka Ahubwo biruka. batinze kuza. Sawa. Hanze muhamagare. None nise be uwo yorangije. Cyane se. Wabaye keza cyane baby, ndashaka kiss yo Baby, ubaye iki? Nuko nyine ndi kumva ntameze neza. Ikihe kibazo? Ndi kumva ndwaye nyine. Naguteye inda? Oya. Ikihe kibazo? Nyine ndi kumva ntameze neza pe. Uratwite ariko? Oya. Nyine ufite ikihe kibazo? Mbese ibibazo byose umuntu agira nuko aba atwite? Ngambwira ikihe kibazo. Nyine ndi kumva nsa n'umuntu ugiye kurwara malariya. Mujyane kwa muganga. Nabi. Ugende. Mu kanya ntari ibindi bakagutira akamodoka viye. Abantu bangendereye umunsi noneho baba. Ewa. Bite? Ni byiza. Ni meza. Kubonye nzeri. Narakwanze, nakwanze hehe? Ku mazi nyine mbanze. Amazi uvuye hano. Navuye mu kajobu nyine, ndavuye kanshanga musuhuze. Umeze ute? Ameze neza nyine, nuko nari mu kajobu. Akazi kagenze neza ariko. Ameze neza bya danger. Ufite Wapi nyine ko nciye hano nyine guseruka usohotse akambona aba atari byiza. Hari ikintu nagutwara se? Uriya musaza ko mutinyira, uriya musaza ndamutinya wagare. Ese ubwo ntabwo ushatse kumbwira ko n'ubundi nta kintu kizaba? Kizabaye ariko nyine kizaba biciye mu mucyo. Ubu ngubu ni mutinya, ubu ngubu ubu urumva aha ngaha utazaba umutinya? Wapi, ntamutinya aho ngaho rwose. Nawe wari waravuze pe. Ariko nyine wari umeze neza. Nanjye nyine nari meze neza ariko akajobu kaba kameranye biba byanze tu. Viviye, ndaza gutira imodoka Viviye mujyane kwa muganga. Ndakujyana, yagiye mu mujyi nyine ari buze nka saa 8. Kuko numva nta muriro ufite. Gera rwose mva ndi gutwika. Edouard. Ubwo umutera umutomasi ukunda kurusha uko ifi ikunda amazi. Bibi biragukomeye. Cyane. Bibi nawe ni mu mutoma nyine. Ni myinshi nyine reka mbanze mwibuke. Sa bibi uri kwa Ntabwo nagaruka gukwepakaza nko kubyara. Ushaka utuntu. Nawe turi hano hanze ntituza kujya mu nzu nawe. Oya ntabwo. Hano si mu gipangu. Ni mu gipangu ariko nyine ntabwo ubona abantu bari hariya bose. Ni icyo ngicyo. Nese ntabwo ntabwo ari ngombwa kwiyereka abantu bose. Ninde uri kukureba? Rwose n'undi utari kundeba. Ninde ukwitayeho? Bose. Bibi umutima. Ntiwagira akaguhatira. Ingamba. Byanze ko nyine kugenda uba keza. Banza ariko ntabwo uri kwitukuza. Hasi njye nisiga amavuta yiye noze. Muri iyi minsi uri kuba keza, usigaye unungura walayi. Ntabwo njye hari amavuta nayisiga rwose, nawe urabizi. Ndi kumwe gukeka ko ari amavuta nawe uri kuyisiga kuko ntabwo ubwiza ari ubwawe. Ubwo wenda hari n'inkweto ntabyo Seriya, kumva nakubeshya. Sha byo ni amaco y'intuza. Ayo ntabwo ari amaco ye rwose. Sinari mukumbuye Mana yanjye. Shiya ndavuga ntatakubonye sinagusinzira. Wimpamagara se? Kuguhamagara se phone yawe iba iriho sha? Izi nshuro mba naguhamagaye. Tekere nawe tugwa muri koma. Oya. Nari nkukumbuye, ibaze kwigomera akamaro Ejo k'uriya ntabwo aribwo musozi. twahuye, ahantu ugakabya. Ejo si twahuye. Umunsi umwe njye nawurindira. Kubera igize uwurindire wawe iki? Uzi ukunda urukundo byadanje Mana yanjye. Rero ndaye natakubonye ibitotsi birahanga neza neza neza. Na ubwo uraje umbwira ngo nawe ugiye kumera nkawe, niko no kurya sinyambishobora. Ubwo se byo nanabiteka. Mana yanjye, ni wowe ugomba kuzajya uza ukabintekera. Ahubwo tubipange rwose muri iyi Wagiye minsi. wirira. Ibyo. Ntabwo nabirya. Ubwo se mfuye. Twajyana. Ntabwo wansiga ubaza unsize bi. Ubwo naba nsigaye nkora iki? Ubwo nawe uvuze ngo nawe muri ba bandi nawe ugapfa se? Nahita bagushyiramo nanjye banshyiramo. Ntabwo wabikora. Bakuriye babiri. Ntabwo wabikora. Tugiye muri imwe se ntabwo twakwirwa. We ntabwo shamana. Ntabwo wancika wallahi. Uri ubuzima bwanjye. Ubwo ntabwo uri kumbeshya. Wapi ntabwo ndi kumva. Twa dukobwa tundi sinjya mbona mwa muri kumwe. Ni utwana. Nta kiba kigenda. Ni utwana sha. Seriya man, ndi kumva ibyo nabikora. Sha nari ndi kwihuta nyine akuzategura umunsi unsure. Aya sha ndabyanze abahungu b'iyi minsi musigaye muturusha ubwenge, nzabukose azanyica. Noneho umunsi umwe, amasaha abiri. Noneho umusaza wanjye yahita amikana izo se Tuzabipanga uzuture nsaba bayi neza nawe nikomereze. Aho nyine ubipanga. Nakunda ariko nzabireba nzareba. Rwose uzaza. Sawa. Ibyo wampaye urukundo. Tubyumva nk'abantu bakuru. Nawe erega turakuze. Murakoze ariko nyine hano Cya simfite icyumba se. tugende. Itara ry'ikano kabomba se. Ebe, urasaba ko tukareba mu isashi se? Ebe. Ebe, nawe ntabwo ukimbera romantike, ntabwo ukinkunda. Ndagukunda nyine nuko nyine ntameze neza uno munsi sinabikubwiye. Ntabwo umeze neza ariko come on. Mbese basi nihanganye ndakukureba nabyo ntabwo wabiha agaciro. I'm sorry. Sibyo? Bibi none tugende urabinkorera. Mana yanjye, Mana yanjye, ndagushima, shimwa shimwa. Umva reka nkubwize ukuri, wewe umva buriya byandiye kuba wanyirukaniye umushyitsi, byandiye na n'ubu biracyankorogoshora, ariko ikosa rimwe uri bukore ni iryo kuba wabwira se ibyo wabonye. Ndabivuga se ndakabati ndabivuga. Nubivuga reka nkubwize ukuri, rwose ndakabikuraho, narakwibyariye narakwikaniriye ariko ndakumva. Wamaze ndabivuga. Mukobwa wanjye. Komera cyane mukobwa wanjye. Umeze neza? Umeze neza. Ariko Ubu ni ugutaha ugwerera nta kandi kavuro nta kandi kamaro. Ariko wowe ubundi wowe uranshaka iki wa mugore we? Kaka kecuru kaba kambaza iki je? Agakecuru. Wowe kare ntabwo wari waje hasi. Ndasinda kandi reka nkubwire. Reka umwana. Wewe. Usinda mama agasinda mugataha. Ese nazinda umuntu w'umugabo je. Ndi umuntu w'umugabo je. Siraje mwana wanjye. Jya nsinda. Je. Ujya umbona nasinze. Ntabwo ajya asinda akora iki? Wewe mutuma mvuga amagambo menshi. Jewe agacupa ndagasoma gake nka kano. Sibyo mukobwa wanjye? Nubizi? N'ubu ukibona ukuntu kiba gitashye kigwirirana ngo ni so. Ako mu gatondo navuze ngo Cyaza urushako ruragwira. nagusigiye imodoka ndemera nega moto wacana we none ubitanguye kunsuzugura wowe. Ese njye sinagiye kureba musore wanjye sinzakuzanira umukaza. Musenyeri, reka ninywere agacupa nyine, reka ninywere agacupa mugihe ntabashije. Ko wowe uranshakira iki ku mukobwa wanjye? Ni kave ni kajye mu nzu se nyine. Kajya mu nzu kureba ibyo gakora. Urambaza iki? Winkoraho. Ahubwo wowe wagiye wafashe umuhungu wawe mukagira. Jewe nirirwa mu kabari bagenzi banjye kwambwira ngo ndi inganzwa none reba. Ndakora. Igikobwa cyawe wakishe nabi nawe. Reba ukuntu kiba kiri kwigira kuri mwe. Ariko umukobwa wanjye. Ntikinsuzugura ntubibona. Ntikiba kinsuzugurana inda y'iki gihe ukuntu yandiye. Ukuntu inda ye yandiye. Mwana yanjye. Ariko wa mwana we, wowe w'umuhungu uzagenza gake uzashaka wa mwana we. Mwambwiye yuko ufite sheri. Uzarwubaka ubone. Nabambwiye yuko ufite sheri. Basi nzamwereke sheri wanjye ujye umera nka ufite gishiki cyanjye cy'ikigoryi. Sira wagiye wigisha gishiki cyawe. Zo witonda wa mwana. Wagiye ukigisha iki cyana ko. Noneho kare cyambwiye ngo kizankubita. Ngo iki? Ngo kizankubita. Yego mwana. Undebere. Anita. Ngo iki? Ngo? Anita. Ubwo ura wumve. Ese wumvise mvuze zamudiho. Wa mwana za witonda. Sikore kuri mama. Za witonda. Amakuru maze kuyamenya. Wanyumvishije? Ayahe makuru? Ubura aho ngaho wapfa amagambo. Iki gikorwa cyakiza ibyo mama yakoze uyu munsi Ratambwira. Ratambwira sha. Yakoze ibi. Mbwira mukobwa wanjye uyu nguyu ni maneko w'urugo sha. Mbwira. Wewe. Eje, uyu umukobwa wanjye sha. Umukobwa se yakubwiye. Aha. Ngaho ndebera nawe ibyo nyakare gukora. Nyina njyewe nakoze ibiki? Ndebe. Turabizi nakoze ibiki? Narakubita mugore we. Nakoze ibiki? Witonze burya arahira. Nyina njyewe nakoze ibiki? Mumve. Wowe. Wamundekere wigendere. Oya, buretse kumujyana, uramujyana uzi ibyo yakoze. Oya, mundekere mama kugira ngo mukubite. Banza urebe hariya, banza urebe hariya mbere y'uko- Mbere yuko ushigikira umuntu wakeneye ndagukubita. Urankubitira. Banza urebe hano. Reba hano. Ubone siko mwari muri kumwe. Nawe, ngwino reba nawe. Reba ibyo nyakasi yabaye. Aka gakobwa kabeshya kuba uyu ni wa muhungu twiganye Uyu ntabwo ari we. waje kunsura. Umuntu biganye se nuko Uyu ni wa urababona. muhungu twiganye wari Reba. waje kunsura Reba, none reba. wagakobwa. Urambaza nzabivuga. Ndavuge niba Reka njye Ubwo se kumuganiriza. kuba umuntu twiganye yaje kunsura. Mvuge n'ibindi numvishe. Reka njye kumuganiriza. Twigendere mwana we. Mugore wanjye, ngwino twigendere.